Highlight, twerekeze muri Rayon Sport ifite match ikomeye kuri iki cyumweru. Bazakina n'ikipe ya Mukura Victory Sport. Mukura ifite morale. Mukura twaje, muhunge twaje. Hunga twaje. Hunga twaje. Ariko Mukura ifite amagambo asa nk'atera ubwoba. Hunga twaje. Ngo ni ukuvuga ngo va mu nzira. Va mu Tutagukandagira. nzira Tutaguhutaza. Mu nzira, va ariko mu genda nzira. Ariko genda bumva uburyo bahagaritse Hunga twaje, Mukura imikino twaje. 50 APR yarabuze iyitsinda. Haza ikipe rwose bigaragara isanzwe n'abakinnyi babo rwose badateye ubwoba, ariko baravuga ati: "Ni twebwe tuzayihagarika kandi tuyihagarike i Kigali, atari i Huye, i Kigali imbere y'abafana bayo." Iyo Mukura Iyo kipe se urumva yoroshye? Ikipe zose zakozeho birananirana. Iyo Biganiro. Mukura Victory Sport Gushimangira kwa Rayon Sport ko iri muri course bya Ishaka nyabyo. igikombe cya shampiyona. Ishaka igikombe bya nyabyo, nta kurekura nubwo yatsinzwe na Kiyovu, ni ugupiga Mukura. Batangiye imyitozo ku wa mbere. Ariko jyewe ejo Emi igihe yarambwira ati: "Buriya Mukura na AS Kigali ni abakiriya bacu kuzitsinda se." Sibyo. Ati: Nanjye "Jyewe akababaro kanjye ka Kiyovu ndagashaka umunsi wa 14." Yarambwira ati: "Gutsinda Mukura na AS Kigali ni abakiriya bacu." Wateja beza w'igipimo ngo ashaka Rayon ni kuri APR ku munsi wa 14. Ngo nayo kintu kizamukiza agahinda, ati ko Kiyovu iratunaniye, ati ariko na APR nayo imaze igihe yaratunaniye. Bamaze igihe si imyaka 3 se ahubwo? Imyaka ibaye 3. Ishize Imikino Rayon Sport idatsinda APR. Imikino ni myinshi. Banza ari 6 niba atari 7. Harimo myinshi cyane. Kuyibara biroroshye. Kuva ziragera Adiraza i Kigali. 2-0 birukanye uwa Mexique. Martinez. Martinez. Martinez, retour ntiyabaye kubera Covid. Tujya ku wundi mwaka w'amatsinda, APR 1-0 cya Aniseti i Nyamata. Uwo nguwo uvaho. Haza ushize wabayemo imikino 4. 2 y'igikombe cy'amahoro n'2 ya shampiyona. Ni imikino 6. Kiyovu ibaye 7, APR ni 6. APR ubwo nibatayitsinda muri phase aller izaba ibaye 7 nayo nka Kiyovu nyine, 7 kuri 7. Nayo izaba ibaye 7. Niyo Emi rero aravuga wakomeza uvuga imyiteguro ya Rayon Sport kuri Mukura. Yego, kuri Rayon Sport batangiye imyitozo ku wa mbere. Abakinnyi bose bari babahereye kugera ku wa gatatu, ariko nyuma yo gutakaza na Kiyovu. Na kuri Kiyovu, buriya bagomba gutangira ku wa gatatu. Repos kugera ku wa gatatu. Bagomba Wari uyu munsi. gutangira uyu munsi, ariko nyuma y'uko barebye bagasanga ikipe bitameze neza, byatangiye kwivanga. Kuko ngo hari ibyo iburamo. Nyuma yo gutsindwa batangiye imyitozo ku wa mbere kuri pressure iremereye cyane. Abakinnyi bose barahari. Ariko iminsi 2, ku wa gatandatu no mu cyumweru ukaruhuka, ku wa mbere ugahita ugaruka mu Ku munsi w'ejo Mbirizi yakoze imyitozo ariko ayikorera hanze, ntabwo yinjiye mu kibuga, donc Wavuze igihe azagarukira. Kuri match ya Mukura ntazakina. Yaba Araza. mureke Mbirizi akine. Hanyuma Akine. Rafaeli yambaye inkweto ejo azaje gukora imyitozo, baramubwira bati: "No, subira hanze." Yaje aje gukora yambaye inkweto, azavuga ati: "Ngewe Yumva Ariko abakinnyi hari igihe bamera nk'abana batoya. Ndumva ngenda None se arihutira gukina atarakira, gukina atarakira? Bari bamuhaye repos y'ibyumweru 3 ngo barebe bumve. Nabyo banza ari bike. Urumva ngo barebe. Hari igihe umukinnyi yumva ikipe akumva kuba atari kuyiha ibye, akumva ni umutwaro, akumva ni ideni Iyi ayifitiye. pressure Ideni ryacyari ifite ko ntacyo arakora. Izi Avuga ati, message "Njye numva tuvuga zibageraho napushinga. Kazuba. Numva Ibi tuvuga napushinga nkaza birageraho. nkakina." Oya, nibyo rwose, Osaruwere yaguze ntiramubona. Uko Mbirizi Buriya yicara abantu bari bicaye kuri match ya Ntiramubona. bashobora kuba barariraga bikubita. Bariya amakosa Bavuga bati bariya kwera amakosa y'abamasa mu Cyane. kibuga. So abakinnyi ba Rayon bandi bose barahari. Rwatubyaye nawe ntawe uhari, aracyafite icyo kibazo nawe cy'imvune. Ubu nawe bikeneye gusobanuka ibye. Kimoto rwose. Kimoto nawe afite icyo kibazo. Rero niba ihomeye saison Kuganira yimenye, niba abagwa nawe nabagwe bimenyekane. Ko nigeze kubona avuga ngo ndashaka kumenya ko nzabagwa, niho namenye ko atari uwa vuba. Ariko ntangiye kugira Atari ikibazo. uwa vuba mu kibuga. Ntangiye kugira Oh, ikibazo bamugane gikomeye. Kazuba. Kazuba. Niba uri umuntu ufite, niba wowe uriyumva n'abaganga wenda barakureba, ariko cyane cyane byose bituruka ku mukino, niba uzi ko ufite ikibazo cy'ivi, Urarwaza rwaza ivi wajya kuba ntabwo barirwaza rwaza niba Oya, bibaho. Oya, niba baciye acitse. Yarabazwe, ntimuzi ko yabazwe se avuye yabagiye muri Turukiya. Yabwiye umunyamakuru Si mwiva wamubwira ariko. Ntabwo nabohereje inkuru. Batubyaye yabazwe. Avugana Yabazwe ivi se, yabazwe. Yabazwe ivi. Avugana n'umunyamakuru. Yabazwe iki? Ntabwo ari ivi, n'itando. N'itando? Kino gice cy'inyuma. Hari umunyamakuru. Yavunika ari hanze. Akaguru bari barakagize gutya kugira ngo gatere. Amagufwa yaratandukanye. Ni hano kino gice cy'inyuma, ntabwo ari ivi. Hari aho nabonye abazwe, niho mama nagize impungenge. Avugana n'umunyamakuru avuga ngo: "Ntegereje kumenya ko nzabagwa cyangwa ntazabagwa." Menya ko atari uwa vuba. Dore ikibazo mfite gikomeye tunakomeza: ese abadokita bo mu Rwanda ntibashobora kuba ubumenyi bwabo igihe kigenda kibasiga, bigatuma rimwe na rimwe abakinnyi batinda hanze ntitumenye nyirizina? Ni gute umbwira ngo Rwatubyaye ashobora kumara match amezi? Bataramenya ngo ni uwo kubagwa cyangwa si uwo kubagwa. Amezi. Ni gute ushaka kumbwira ngo Rafael arama igihe kingana gutya abaganga bataramenya ngo ni uwo kubagwa cyangwa si uwo kubagwa? Kubera iki? Igihe cye ni ikihe? Rayon Sport itanga amafaranga yo kugira ngo abakinnyi babagwe cyangwa bakurikiranwe. None si cyo ndimo ndibaza itima gikomeye cyane, wenda tuzashaka Mugemana dufashe abidusobanurire, ntitubizi cyane. Kuki abakinnyi batinda hanze? Ibyo bintu bisobanuke kuko Aho ukuntu ko nanjye kuhikanga itima akazungu. Ndabyibuka nkiba umuvugizi Iyo umuntu arwaye ntaba arwaye. Nkiba umuvugizi wa APR, twavunikije abakinnyi bane bose babagwa. Kandi bagera kuri bane. Amurani yamaze 6 akigera muri APR, ko yabazwe ikirenge ko nibuka. Maxime akurikiraho, Muhagiri akurikiraho, sinzi ni nibuka, bari bane bakurikiranye. Ariko ikipe ikomeza gukina nyine badahari kugeza igihe bakiriye baragaruka. Ariko icyo gihe nyine kikamenyekana ntahari mu mezi 6, niba ari 6, ushobora kuba 6 nkabije, ariko byari mu mezi menshi. Hano umukinnyi yibagirana akazaza yarabyibushye. Ariko igihe kizwi kubera ko Dr Bukara nubwo ariwe wababagaga Faisal. Ariko ibi bivuga ngo urabona ngo ni ibyumweru 3 bakaza itimana niyo yigeze kubivuga igihe aforusa Mbirizi gukina Made in Rwanda. Hitimana aravuga ati bishobora kuba ibibazo bikomeye kuri Mbirizi. Ikibazo si Mbirizi, ikibazo ni Sicyo cyabaye se? Ikibazo ni abadogiteri abazungu batambuka. Urabyibuka ko abivuze, agenda abyibuka, yaravuga ati nta mpamvu ya Mbirizi gukina adakiza. Ngo ngo ngende yumva neza, araza arakina, aratana penaliti. Icyakurikiyeho ntukibona. Uriya Mbirizi ashobora kuba ari uw'amezi 3 atagaragara. Ariko ngo urabona ngo match ya Mukura gusa ngo ntazagaragara, ngo n'indi ngo azaba yaje. Azaba yakize se? Oya akazo, reka nkwereke. Si ubona Michael Arteta aramutse agize amahirwe akabona Thomas Partey bavuze ngo aravunitse, akabona byibura aratera agatambwe akamubwira ati ngende rero, Arteta yamushyira mu kibuga kubw'inyungu z'amanota kimwe n'umutoza. Ahubwo icyo nibaza nicyo nabajije, ntibiri muri poli muri Arteta ntiyakorera risike. Ntabwo biri muri Arteta arabizi ko abatoza bareba inyungu niba mukoraho zabo. Azamara amezi menshi kurusha ayo kumara. Kazu. Arteta iyo risike ntiyayikora. None se Senegal nijye gusura Sadio Mane mu kibuga kandi bizi ko Mane Oya, nta kibazo. umukino wa mbere ntazawukina, Mane barabizi. se ameze neza, ntibamujyanye se bayifose? None se aba ngaba abakinnyi b'Abafaransa bari kuvunika, bamwe muri bo ntibagiye bafite utwo tuntu kazu? Icyo nimo ndibaza ntabwo ari muri Rev gusa mbivugiye, hatagira umva ngo navuze umuntu Amakipe runaka. yacu menshi yose. Amakipe, abadokita mutwumva, Ubuvuzi bw'amakipe ubuvuzi Burashyirangwa. bw'abakinnyi, ko tubona abakinnyi batinda kandi ntitumenye nyirizina ngo bazaza ryari bite? Urahura n'umutoza reka Ko bameze nka barumajana. Ntegereje. Abarimu bagarutse kuri touchline. Ayo makuru yo kurya isamake wenda ishobora kuba yaraguye nabi umutoza mukuru, nyumviye aha muri studio, sinari nyazi. Ngwino mfite kandi nabukuye ahantu hakomeye. Jabiri Mutarambirwa nawe sinzi niba wenda yarariye imbwija cyangwa se yarariye ibindi byo kurya bitameze neza, ariko nawe ntiyaje mu myitozo yo kuwa mbere. Icyo nacyo cyabaye Abatoza ikibazo. Ni babiri. gute abatoza babiri Abantu barwariye? baribaza rero bati abatoza babiri barwariye rimwe, Tekinike kwitabaho. ibi bintu bibaho? Cyakoze ku munsi w'ejo wa match baraje, match barayitoje, ndetse icyo kubashimira ni uko match bayitoje bakanayitsinda. Babonye 3 bigoranye. Babonye 3 bigoranye. Niyo Ibi kintu- bintu rero biganiro biratuma Bugesera nuko babonye 3 bigoranye ku ikipe yoroshye. Joseph arakubwira ati niyo kipe muri shampiyona y'u Rwanda, kandi koko irabigaragaza umwanya iriho. Marine, yego. Ariko uyu musaruro ubwo Rwasamanze ntabura kumubaza ko niwe utegura ikipe, ntiyajya kure yawe. Muri Marine harimo ibibazo bikomeye cyane hagati ya staff technique, nk'uko ntabwo ari mwiza. Icya kabiri, abakinnyi None ba Marine niba hari ahabwa Sadiki- recruitment akazuba. Sadiki yavuye muri Portugal ameze nk'umuntu Wacanganyikiwe. yasubiye inyuma, hari ukuntu ngo yasubiye inyuma. Yewe ntabwo ndareba imyitozo ya Bugesera, ariko abantu nabajije nyine ntagaragarwa kuri za forme. Ku buryo ba Hoziyana Kennedy babona umwanya. Hoziyana Kennedy aheruka kubona umwanya muri iryo sere banzamo. Ikipe Reba lisiti irimo Bencheri 11 babanzamo. Na Bertile yarabuze umwanya, nawe arimo ndani. Telefone yanjye. Shaka lisite, niho navuze ko Joseph arambwiye biba ngombwa ko nshaka lisite, nyibonye nanjye ngiramo akabazo. Ibiganiro ibyo bintu uri gusubiramo Ababencheri. Uri kumva ibyo wavuze? Ibi ni ibyacu. Oya nyine wowe. None se wakubwira ko match yarangiye, yakubwiraga ko yarangiye mu buhe buryo? None se Wese nyine wasobanurira abantu. Njye navugaga Sobanurira abantu ibyo wavuze. Njye navugaga Bugesera Kazuba, hari ikindi? Ntiyarayitsinze se, ntiyabonye? Yewe, kasubiremo lisite. Bavuga ko iri bworohere Bugesera. Nsabimana Jean Dodier. Shawurini. Shawurini yasanzwe abanzamo. Kato Samuel yasanzwe abanzamo, niwe wari kapiteni. Cyane. Niyo Mukiza Faustin, ko ntamuzi? Hey, uyu ni Alves wa mwana ukina kabiri. Ah, niwe nimero ya mbere. Cyane. Byiringiro David ninde? Ni uwuhe? Byiringiro. Byiringiro. Byiringiro David. Imana niwe ubazi, ntabwo tuzi. Iryo ni izina rishya. Nkuru Nziza Seti birashoboka ko Beretire ni sawa, asigaye abanzamo. Yari yabuze umwanya ariko. Ngo Byiringiro Oya. David. Byiringiro David wabanjemo ejo. Uwo ni Ndeyitimana. Oya. Kugeza Seti ubwo. Seti arakina. Seti nawe ntiyaherukaga. Si kuri Espoir se watsinze igitego? Bertire ni muzima, Bertire ni muzima. Rugwiro Keve. Arakina muri titire Arsenal. rwose. Niwe wicaje. Brian Muhinda. Brian Muhinda. Yaraniyakiriye. Vincent Adams ni bisanzwe. Arimo. Nyandwi aheruka kubanzamo ryari? Ah, Nyandwi Theophile. yanatsinze Ntabwo igitego. ntaheruka kubanzamo ariko. Mu bencheri. Kuri Polisi yaragiyemo. Asimbura ariko, asimbura, ntajya abanzamo. None se ninde Turi ubanza? kuri 11, tubonyemo babiri. Oya, Bugesera mbwira ababanza mu b'imbere. Nyine. Vuga n'abandi. Cukuma ntari bose, ntiyabanjemo. Hosiana Kennedy benshi. Ntabwo ari Ni titire. ubanzamo nako usimbura. Cukuma abanzamo Odili. Uyu Makaya Mampuya. Uyu ni Nonda. Nonda. Abanzamo. Nonda abanzamo ku 9. Yego. Bivuze ngo tubonyemo batatu batajya babanza. Oya, umukinnyi wongewe avuga ni David wenyine. Byiringiro David. David. Kada. Simuzi rwose. David Byiringiro ni wa mwana. Hosiana Kennedy. Ni wa mwana wavuye mu cyiciro cya kabiri wo muri Impesa, wo mu yihe ukina gatatu ka Bugesera. Niwe witwa David se? Wa mwana. Bajya Kagabo batura. Obedi yabuze El umwanya. Senegal, Kagaba Obedi yari ari hanze. Kagaba Obedi se? Kagabo si ubundi si ubanzamo? Niwe nimero ya Niwe mbere. titireri. None se wahakana ko arimo batatu b'abasimbura? Oya, barimo Kazuba. Ikipe irimo batatu b'abasimbura. Neza Kazu, icyo ni Oya, icyo ikimenyetso kuvuga. cy'uko Ngewe icyo Bugesera mvuga Kazu yari ni yarekuye. kimwe. Kazu, icyo mvuga ni kimwe. Kuri Bugesera, credit cyane kuri Etienne ndetse n'ubuyobozi bwa Bugesera. Uzi impamvu? Ubu ngewe noneho nakwidekarara. Declaration yanjye imeze gutya. Gutsinda bigoranye ikipe. Ndashimira Bugesera ko muri phase aller yavuye muri OTAN. Phase retour ntimuzasubireyo, tuzabimenya ibya phase. Kugeza ubu Oya. Aho Bugesera ihagaze. Uretse ibiganiro. Ubundi niwe Etienne nshaka, niwe Bugesera. Etienne natangiye ubuhamya. Bugesera ibyo iri gukina ubu, Bugesera aho ihagaze. KMC yaje izamutse ibi ya kane. Uyu niwe Etienne nshaka. 14 afite, ntari kure cyane y'ufite y'uwa mbere. Uwa mbere ni Kiyovu, aramurusha 6. Bivuze ngo Kiyovu itsinzwe kabiri, Etienne agatsinda kabiri, baba bari kumwe kuri 20. Etienne ikora ibitangaza bitarabaho muri Bugesera. Umwanya wa Bugesera yagize ukomeye ni uwa gatanu mu mashami yawushyizeho, wowe igira iya kane. Cyangwa nawe ube. Ah, uwa kane kandi uri umukandida w'igikombe cy'amahoro. Mu byo yasinye ndabyibuka yaravuze ati: "N'intwari cy'amahoro muzamangahe?" Baraseka cyane, bagahigira bati: "Cy'amahoro kuri Bugesera?" Bati: "Vuga ayo ushaka." Aravuga ati: "Genda bivuga ni sérieux, kuko jyewe nagitwara nakiteguye." N'abakinnyi ba Bugesera babyumve ngo murashaka umwanya mwiza Bugesera itigeze igira, murasaba gukora icyo kintu. Usoza amasezerano nibwo azabona ikipe. Cukuma nta kipe yakugura udakina neza muri Bugesera. Muhinda Brand uri kuri benshi, ukiyakira kuri benshi, urimo gusoza amasezerano, nawe ubwawe ufite ikibazo. Yego. Ukeneye gusoza amasezerano, amakipe akomeye agushaka. Buri mukinnyi wa Bugesera, yewe n'ugifite umwaka wa Adams, bakeneye guca impaka. Abantu ibyangombwa bakagura amasezerano ya Adams, umwaka wari usigaye bakagura. Ni ukuvuga ngo Bugesera, Etienne nibamwumvira azabashyira ku isoko abakinnyi bose. Ibiganiro. Babona amakipe akomeye, kubera ko umutoza ari mwiza, ashaka, ni umutoza nawe ushaka ikipe ikomeye. Reka wese yazatuza Bugesera kugeza ryari? Uyu munsi Mukuru yakeneye umutoza, akeneye kubona Etienne. Izi zindi z'i Kigali niba zifite ikibazo cy'abatoza, Etienne agomba kuba ari aho hafi. Ni urugero, niba ukeneye umutoza mukuru. Kipe imara amezi 7 idahemba se, amafaranga Mukuru ihemba na Bugesera yahemba? Ari kwihembera rimwe iyo azi yaje, nta uzumve nta muntu wishyuza Mukuru. Ahagaze ubu. Iyo ari ane cyangwa atanu bakwishyurira rimwe. Yego. Umuntu uguhembye waramaze amezi 5 udahembwa, uzi ko ari amafaranga akenshi nta n'ikintu akumarira. Icyo tuvuga ni iki ngiki: Bugesera gutsinda yatsinze. Bugesera iri no mu murongo mwiza, ubu ni iya gatanu. 14. Bugesera irakurikizaho Gorilla. Kananga ubutumwa. Ehe. Gorilla. Kizaho Gorilla kubera ubutumwa nyakubahwa meya niwe mbuha. Niba koko waravuye, ahubwo aho niyo ngiye kumenya ko otani bayivuyemo cyangwa bayirimo. Kazungu. Ubushize abantu bavuze habura icyumweru, habura 2 ngo Kazungu. Gorilla izatsinda Iyi Bugesera. kipe imaze kugaragaza ko iramutse ibaye seriye ikinnye nk'uko iri gukina, ikareka ibintu uzi ko Bugesera byayivugwa bya amakipe Otani. akomeye imaze gukuraho APR, imaze gukuraho AS Kigali, imaze gukuraho Polisi, imaze gukuraho Kiyovu, ikipe zikomeye. Hagenda ntabura na Rayon. Rayon niyo yonyine isigaye Rayon mu kipe Sports yonyine. yonyine. Kandi abayiteguye Kandi Bugesera ni iya gatanu. Bugesera yatsinze AS Kigali, igitego cyayo baracyanga bigaragara. Banganya 0-0 kandi N'amakuru amanota namenye, atatu. iriya match banabahaye prime, baravuze bati twe turasipoza ko Twe mwayitsinze. twatsinze. Yeah, Twe icyiza twatsinze. Ntabwo twanganyije. Babahaye. Ntabwo twanganyije. Uwo murongo niwo dukeneye mu Bugesera. Icyiza kirimo nona Hari igihugu Donati ubutumwa yanasabye bukugereho. imbabazi Ibintu byo yemera ko kuvuga ngo- yimye Bugesera igitego. Yarabyemeye. Donati yarabyemeye. Ubutumwa Ubutumwa duha duhe agahigi cyangwa tubemere. Meya, kuko meya Tuhere yagiye ishati. kubasura. Meya turakwemera. Ibyo bintu byo gutanga amanota. Meya, ibintu bya Otani kuri Bugesera twizere ko birimo kugenda bishira. Ibyo bintu by'inkunga, ibyo bintu by'inkunga. We, ibyo bintu byarangiye kera cyane, Ibintu biba byaranabayeho. Byo kumera nk'imishinga. Biba byaranabayeho, Uzi ko byaragiye. Bugesera yigeze kubaho ipiyo ikinirwa betting, yigeze kubaho. Izi ibyo ntubizi itima. Urimo uravuga ngo oya. Kagaba Uzi ko Bugesera yo yatangiye Kagaba gukinirwa icyo bita yaravunitse. sambusa kazu. Kagaba yaravunitse. Kagaba Obedi Bugesera. yaravunitse kuri match Yo ya yakinirwagaho sambusa. Kazungu. Bugesera. Niyo yari ku kibuga. Bugesera yigeze kuba piyo Kagaba ikinirwamo amabara Obedi yose. yaravunitse kuri Espoir. Kagaba Obedi yaravunitse. Niyo mpamvu atakinnye. Hakinnye witwa David. Umuntu wa kabiri nshimira Kazungu, nyuma y'uko meya tumushimiye ko icyo kintu arimo kugenda agica, uwa kabiri ndayiragije Etienne utazagwa mu mutego. Nta kipe ikomeye yagukenera gutanga amanota, ntibishoboka. Ibyo ubimenye. Ujya kubera reka nta kipe ikomeye yagushaka. Ibyo ubimenye. Kandi mu byatumye nkuhamiriza ni uko navuze nti nyura muri Bugesera, urabizi ko twabivuganye. Nyura muri Bugesera kugira ngo ikipe nkuru zigukenere. Ntizaba rero icya mbere, amanota ya mbere wabonye ni aya APR, ikipe y'ikibuga idatsindwa. Urazunganya nayo Kigali. Ibyo ni byo bintu ikipe zikomeye zishingiraho iyo zigukeneye. Ariko nutangira ngo Gorilla ngo ifite 3 kuri Bugesera i Nyamata, itsinda iragije. Kazungu. Utanyobye rwose. Bugesera Mu gihe twiteze kumva ukubise Gorilla 3 cyangwa 4 ngo iragutsinze, ngo niyo igutsinze 4. Bugesera ifite Na Bugesera Gorilla ifite Kazungu. intego. Gorilla iramiye irwana no kumanuka. Bugesera ifite intego zikomeye muri uyu mwaka. Ndakubwiye Aho ihagaze uyu munsi ku rutonde. Ndakubwiye ngo ubu ayo manota ya Kigali bayayiha kuko bayayambuye iyo akwiye, yatsinze igitego. Espoir nuko bashipose bagakorera amakosa bakanganya. Ongeraho 4. Bugesera kuba ari Ubu iya yakaba gatatu. ifite 18, yakaba Yakaba ari iya yarwana umwanya na Rayon Sport. Ntiyagomba kunganya na Espoir Nyamata. Yari kuyitera. N'aya 3 ya Kigali yari afite, ubu yakaba ifite 18. Uwo ni we Etienne Shaka rero. Uwo si we Etienne. Uwo ni Iyo we. nawe Bugesera. Ukomeje guca impaka. Uwo ni we nahamirije, navuze nti Etienne. Ubuyobozi bwa Bugesera. Gahigi, icyo tukwisabiye ni kimwe. Ikibazo ni kibaga y'igisombe. Umutoza amuha uburenganzira akora ibye, atoza ibye, ntihagire umujya mu Ariko matwi. nuza wakiriye telefone. Mumureke Etienne arashoboye. Marine, ikipe bita Bugesera itsindwa na Marine, nayo nabibwiye Etienne, ndamuhamagara ndamubwira nti Marine ni gutsinda. Ntugire ikivuga kindi. Nanambwiye ndamubwira ngo Waba hari iyo nibishake samaki, biba ari umupira. waba warwaye mu nda, waba ibyo sinshaka kubimenya. Iyo samaki koko. Isamaki yari yariye. Udushakire na Jabiri icyo yari yabaye cyangwa icyo yari. Simbizi Jabiri we, simbizi, uwo nzi ni Etienne. Cyangwa se abatoza babiri nibwo mu mateka y'isi babuze ko umwitozo Umutoza urangiza mukuru match. n'umutoya barwarira rimwe. Urumva Kazuba? Aba batoza bo. Ubutumwa Richard Mutabazi, amafaranga utanga y'akarere. Meya akomeza usukume ubu Iyo abafana niyo Bugesera dushaka. Ubu noneho twatangira gutekereza Bugesera kujya ipiga Ituma igatsinda abantu batega moto bati niyo yihuta n'idakererwa, akavuga ati ndaruhuka unyereje ku kibuga. Kazu. Iyo niyo Bugesera tuye na Bugesera Nyamata. yongeye gutuma Wavuga bajya uti santere gutekereza kuvuga ngo reka tujye Wavuga uti Cyane. nisanga imodoka nyinshi santere simarenga. Ariko hahise Na taxi hayo voiture. Bugesera usiga uvuga ngo reka Reka Wavugaga mfate Bugesera moto umuntu agahita amanika ibiganza. Waravuga uti reka mfate moto direct. Sinshaka ikintinza mu nzira. Kuko iyo ubasha kunyura na hatoya kubera iminota usigaje ukamenya uti ndaruhukira i Nyamata. Iyo niyo Bugesera dushaka. Niyo Richard Mutabazi nta byo gusubira akunda kuruda inyuma wa mugani w'abasirikare ni ukujya imbere nta gusa yanga niyo bavuga ngo dayima mbere kuri logo yayo Nyakubahwa handitseho Meya. dayima mbere Uko Bugesera nyuma mwiko igihe cyose imbere inyuma kirazira. Uko Bugesera iri gutandika. Dayima. Dayima mbere byanditseho. Ntidukeneye kumva ngo Rayon Sport yatsinze Dayima mbere. Dayima niwo kuvuga ngo Dayima igihe cyose. Nta gisibya ni ngombwa. Iteka ryose. Nyuma mweko. Inyuma kirazira. Kirazira. Urumva akazuba. Ubwo rero Bugesera, niba ushaka no mubyandike ku myenda. AS Kigali mwahejeje. Imbere igihe cyose. Daima Marine mbere. Daima mbere, nyuma mwiko. Nimukina na Rayon Sport ntihazabe ikindi, nimukina n'ikipe iyo ari yo yose ntituzumve ngo habaye uko. Ah, reka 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 reka, ngo urabona ngo irashaka igikombe, ngo urabona irarwana no kumanuka. Oya, ibyo si urayishinzwe. Muri budget yawe si ibyo bintu birahari? Kandi utegura shampiyona wigeze utegurira ushaka igikombe cyangwa umanuka? Izi za Bugesera. Shaka amanota yawe, kuko buriya hari ikintu Ikibazo nakunze, zimaze hari ikintu cyantunguye buriya nababwiye. Natangariye Gasogi kubona 3 Rubavu. Kuri Marine. Pe, kuri Marine sinayibaraga. Nubwo namenye ntuzambwira ati Joseph yambwiye ati Marine iri hasi, ariko Gasogi kubona 3 Rubavu, nubwo yaje ikabura kuri Gorilla. Gasogi byarantangaje cyane kubona 3 kuri Marine. Ubundi ikipe ishaka umwanya mwiza ni ukukina. None icyantangaje ikintu mutazi, uwo muzi ko byari nababwiraga nti byo Gahigi yambwiye, uzi ko ibimenyetso ntagiye kubibona. Gasogi na Bugesera ziri kumwe 14 14. Zirakubana. Kandi Bugesera yarataye cyane, nako Gasogi yarataye cyane Bugesera. Gahigi yabwiye Keneza tuwe ntiwandangiza. Ati ntushobora kuza imbere yanjye. Ubundi 14 14. Tuzahura ungwiro. Ubwo urumva igikurikiraho ni Tuzahura iki? Ni ungwiro. Bugesera kujya imbere, Gasogi isubira inyuma. Tuzahura ungwiro unsinde, ariko ku mwanya ku mwanya urutonde rwa shampiyona aho Bugesera iri, igisubizo uba ugifite ko Gasogi igomba kubira inyuma. Za Bugesera na za Musanze zakwiye kuba zifite imitekerereze yo kuvuga ngo turabona amanota murare muri retour, ntabyo kuvuga ngo tuzarikura ngo tuzakiramo imbaraga nke. Ahubwo muri retour ni kongeza umuriro. Kuriya kuntu Etincelle yabaye iya kane, ko mwibagirwa ko Ruremesha. Ko Ruremesha yakoze majyapfa. Muzi ko ari nabwo Etincelle yo gutsinda Marine, Ruremesha yatsinze Marine inshuro 2 kuri 6. Abo wa kane ngiye kumva n'umuti ntazakomeza ati Rubavu ngo ntibamukunda kuko atari umunyarubavu. Ikipe ibaye iya kane mu mateka, Etincelle irwana no kumanuka. Etincelle itsinze Marine 2 ku 6 mu mukeba wayo. Uyu munsi baracyashidikanya kuri Ruremesha. Bagenda baza nabo kurwaza rwaza, ngaho irarwana no kumanuka, ngaho yagarutse ngo ikibazo nuko atari umunyarubavu. Ibyo bintu se bibaho? Kazu, buriya urabona abana batoza n'amakipe yo hagati, ikintu bagomba kumenya ni kimwe: kugira ngo uhave ujye muri ekipe ikomeye usabwa gukora amateka muri ya kipe. Si ibi bya Seninga yatangiye neza, none no kugeza mu mugongo. Icya kabiri Kazu, nta diferansi iri hagati y'abakinnyi ba Bugesera n'abandi makipe. Ntabyo, kandi umuntu yarambwiye ati utoto cyane. Narabivuze Niyo hano. mpamvu Bugesera Hitimana Turikirigita tugasanga ngo shampiyona yacu ngo irakomeye. Dore ukuntu tumeze. Abakinnyi bari ku rwego rumwe, ntabwo ikomeye abakinnyi. Oya, dore n'ikibazo dufite gikomeye Kazu. Urebe ukuntu abantu bafite ikibazo mu mupira wacu gikomeye cyane. Wowe uravuga ikintu utabaza, aho kugira ngo abantu bagushimire, ahubwo bakaza bakuneka. Abantu bakaje ubwabo bavuga bati Kazungu wubahwe, Anta wubahwe, Hitimana wubahwe, n'undi munyamakuru runaka ubivuga. Ibi bintu tuvuga ni ibintu bibaho. Niba tuvuga ngo Bugesera irimo kwitwara neza, nuvuga ngo mu yandi magambo umupira watangiye kuba nyawo Hitimana. Niyo mpamvu navuze ni urumva Hitimana Anta avuga ibintu azi muri niba abakinnyi. twatangiye kuvuga ngo Bugesera tukayatsaho umuriro before ya match, abantu bakaje badushimira bavuga bati mwakoze akazi gakomeye. None se kandi iyo tuzamenya yose, iyo tuzamenya yose Hitima, ubundi tuzajya tugiye gutangaza hakiri kare. Nko mu match ya Gorilla na Bugesera aba ari umuriro kubera ko twatangiye kuyivuga hakiri kare. Kazu, Gorilla byagora kugenda turagura amanota mu Bugesera. Urabona ubwo dufite 14 turi mu murongo mwiza ntitwamanuka. Ntabwo ari Bugesera dushaka. Ubundi nka Bugesera yagakwiye ugeza 14 guhura na Gorilla. Utanze 3. Iyibona nk'umwana muto ivuga iti aba si abantu banyubaho. Kubita ukandagira. Uko yirusha amanota 11 14. Nk'ubu kubita ugira 14 urugero. Ntituri muri Fazare. Buretse uzarebere returu uzarira. Tuzajya dutangaza hakiri kare. Ibi rero tubivuga kugira ngo n'undi mutoza ubyumva, abo tuzafata, abo tuzumva ni ugutangaza. Ugutangaza. Abanyarwanda mwakaje munadushimira. Ni ahantu mukiri mu murongo mwiza, ni ahantu bakwiriye kuvuga ati aho mu ntara mujya kubikorera mwihisha. Niho bakwiriye kuvuga ati disi muyitinye. Kazu ntibavuga ngo rero bafite intelligence muri siporo idasanzwe. Ntibavuga ngo ntabwo ati matokeo naya resultat ni matokeo. Ushize ntitwazivuze se n'izabaye zose nuko bizagenda. Ahubwo ukwiriye kuvuga uti ntabwo byoroshye. Hitima wotekereza ko meya yateye intambwe akajya hariya yatumvishije ino miriro. Meya yatumvishije ino miriro. Meya yatumvishije ino miriro. Meya yatera intambwe akajya mu kibuga hasi kubabwira bari abakinnyi. Wenda uvuga ngo abatoza Yari abizi neza abatoza ko barwariye nibatsinda iyi rimwe. match Kazungu. Kazungu. Moto yagombaga Kazungu. kwaka. Oya, ubuyobozi bwagomba kubaha ikintu. Abatoza barwariye None rimwe. ubuyobozi ugatora abandi bashyira. Abatoza barwariye rimwe. Meya ahita yatsa imodoka ajya mu kibuga, arababwira ati: "Sinigeze nishimira kunganya na Espoir, sinkeneye kumva inkuru yindi Ashyiramo ako kantu kwanza sinkeneye imbere. kumva inkuru yindi itari ugutsinda Marine."